Ndimo shaka vana umuteta aho ngaho. Yabava, ndapfuye gaswe. Vamo sha, va aho ngaho. Ndi mu mwana. Va mu nzira sha, umuntu wikorera ibikomeye. Ngo mwana wa uri hano ni amahoro? Ni amahoro, umusaza. Amahoro se mbona uri kwiganira? Umusaza, badutegetse gukora siporo z'umwaka, ubu umeze nabi cyane none. Ugize ngo? Ni ukwigora nyine kutarwara imivuduko y'amaraso, urabizi ko izengereje igihugu rwose. Muzehe, ni amahoro rwose. Vugisha ukuri, ni amahoro? Ni amahoro, umusaza. Oya, oya pe, ntabwo ari amahoro. Ni amahoro. Ni amahoro ntabwo uri kwiga. Ntabwo ari amahoro, ntabwo ari amahoro. Ni amahoro. Wariye se? Nari. Wariye? Warwaye ibigize? Bidusaba gukora imyitozo myinshi, umusaza. Nyangongo ngo muba muri gukora siporo? Iyi bazita abdominaux, umusaza. Bazita budo nga budominyo? Abdominaux. Budomino? Abdomen. Mana gani musomo ndamenya ari agace budomino. Abdominaux ni ugukomeza inda. Ni ugukomeza inda, mbona uri kwikanira. Oya, ntabwo ari ukwikanira, muzehe. Ibyo bintu ntabwo bisanzwe, mwana wa. We, rwose ni ukuri ndwaye mu Oya, ntukikanire, mwana wa. Ni amasiporo ndi gukora, muzehe, ariko urebye nta kibazo gihari, ushaka wakigendera rwose, muzehe. Oya, izo za butamini uri gukora, narengeye kukugira intama nk'umuntu mukuru. Aya rwose, muzehe, ni ukuri rwose ndakomeye, nta kibazo, ni amasiporo. Oya pe. Ni ukuri. Ase papa, ko mama yahoze agushaka, wari ukiri mu bikimye, yayitegereje yayibuze, ariko si ubwo Ku koko. Mwana wavuyeye? None se ntabwo avuye mu mujyi? Ariko wagiye wambara nk'abantu beza. Ariko se ubu urajya cyangwa ngambara? gikwambika nk'abantu b'ibirara. None se papa, none se ntabwo ari mwebwe mwanga kungurira imyenda? Uyu muhungu ngo ari gukora budominyo. Papa, abdominaux, ariko se nta kuntu wamusuzuma Nginyi. ukareba ko no mu matako hameze neza? Nginyi, nginyi. Ngo ni budomino. Ngo ni budominyo. Ni cya kindi bakora kugira ngo nukubitaho ingume ubu bugende ugwe, bikora hano wumve. Ariko mwana wa muntu Kora hano urya wumve. ibiki? Papa, ni amateke, iyo wariye igitoki cyinshi kiraguhita. Kiraguhitwa. Umusaza akora. Mwana wa etahina, n'ubundi tutabudominyo bari gukora ntazo. Na papa, zana wakire twigendere. Oya. Ndimo sha.